bamaye transfer kuko nyine babonaga uburwayi bwe ndetse babonaga birimo n'amayobera kuko baramusuzumaga ikibazo cyari igifu bamusuzuma bakabura izindi ndwara kandi vava bakabona ararembye rero ikigara kuko nabonye n'imiti bamuhaye bazamuka bamuhaye ibinini by'umutwe bigaragaza ko nyine nabo ubwabo bari bayobewe ikintu arwaye ya yibwaga mu gifu bakamuha ibinini by'umutwe oya nyine buriya bo bakoze ibishoboka babona indwara bari kuvura nyine babona ntibiri guhura cyane ko ngira ngo murabizi ko harimo amarozi ni amarozi amuhitanye ntago ari igifu n'abanzi bamwivuganye mumbaze ibintu byinshi kufina komera cyane mu minsi ya nyuma yarameze gute dusoreza habasi mu minsi ya nyuma mudu yari imeze gute vugaga kuki hangana mu minsi ya nyuma mumbabarire pe mumbabarire ndi mu bintu byinshi turi mu bintu by'amasirikeyi n'ibirarangira mumbabarire nguko ni Fina utorohewe aha turi ku bitaro bya Kibuye imodoka ntirazi itwara umubiri wi nimutuzanire imodoka dutwara umubiri tugende tuvugane nawe mvugishe alo mana we none mube mundetse mwaramutse neza yego Yes, turi ku bitaro bikuru bya Kibuye I Karongi naho twaje gufata umubiri nyine wa Vavadori Mbogo turi kumwe na Fina n'umwe mu bantu babanye nawe mu minsi ya nyuma yaramurwaje Fina waramutse neza nagari neza birumvikana ntabwo byoroshye ni igitondo kitoroshye kuri wowe ku nyamuryango ndetse no ku bakunzi ba Valentine nk'umuntu wamurwaje hari byinshi abantu batamenye vava mu minsi ya nyuma yarameza gute iminsi ya nyuma ubwo asezererwaga Kibogora kugeza ubwo ageze aho ngakahagwa yarameze gute nyine urumva ngiye nk'uko nabibabwiye namurwaje mujyana namujyanye nyine arembye mugejeje yo murwaza iminsi haza umuvandimwe nyine aransimbura kuko nari nasize akazi ya njye rero bampamagaye nyine bageze hano nyine bambwira ko birimo bazamuka hano rero twarahageze ahita yitaba Imana ya byatwaye igihe kingana gute kuva mu rugo mugera ahangaha bitewe na transfert mwarimo ufite na amasaha atatu buriya n'atatu ati transfer yari yo kubana na dogiteri ntabwo yari y'ibitaro ahangaha yari biteye gute nyine urumva kwa Kibogora nyine baramubwiye ngo ararembye bamuhereza transfer yo kuza kubonana n'abaganga bakuru ba hano ya abanza no guca mu rugo ari na mpamvu bamwe bavuze ngo yabigizemo uburango ngo family yabigizemo uburangare yabanje gucaho mu rugo aza ejo ejo bundi yeru yahageze nyine ahita agira bita byanga baramusezereye baramusezereye nyine ni ngombwa yagombaga guca mu rugo aciye mu rugo rero ubwo nibwo yaje nano bamusezereye bamuhaye transfer cyangwa bamusezereye babona ko indwara batayishoboye bamuhaye transfer kuko nyine babonaga uburwayi bwe ndetse babonaga birimo n'amayobera kuko baramusuzumaga ikibazo cyari igifu bamusuzuma
bakabura izindi ndwara kandi vava bakabona ararembye rero ikigara kuko nabonye n'imiti bamuhaye bazamuka bamuhaye ibinini by'umutwe bigaragaza ko nyine nabo bwa bari babaye kinarwaye ya yibwaga mu gifu bakamuha ibinini by'umutwe oya nyine buriya bo bakoze ibishoboka babona indwara bari kuvura nyine babona ntibiri guhura cyane ko ngira ngo murabizi ko harimo amarozi na amarozi amuhitanye ntago ari igifu nabanzi bamwivuganye mumbaze ibintu byinshi kufina komera cyane mu minsi ya nyuma yarameze gute dusoreza habasi mu minsi ya nyuma mudu yari meze gute vugaga kuki hangana mu minsi ya nyuma mumbabarire pe mumbabarire ndi mu bintu byinshi turi mu bintu by'amasirikeyi n'ibirarangira mumbabarire nguko ni fina utorohewe aha turi ku bitaro bya Kibuye imodoka ntiraza itwara umubiri wi nimutuzanira imodoka dutwara umubiri tugende tuvugane nawe mvugishe alo mana we none mwe mundetse mwaramutse neza yego mbaye nikaze nimutubana umuswi wundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'iganiro byacu gatanu kuri gatanu ni 3D TV Rwanda yewe nitwa Romeo Janvier ni kumwe na Faxman Original turi ku bitaro bikuru bya Kibuye naho twaje kwakira umubiri wa Vava Valentine Dorimbogo n'urugendo rutari rworoshye kwageze mu rukerera yaba timu ya 3D TV Rwanda ndetse na ndimbati muri rusange waje kudufasha by'umwihariko kugera aho turi ndetse mu bikorwa bitandukanye turi bukurikizeho muri rusange Faxman waramutse neza yego ndimbati nayo waramutse neza ndabiriza abanyarwanda kubera ko genzi ko twaramutse ko turaho ntago byoroshye kuvuga ngo twaramutse nkuko wenda wowe wabivuga tugeze ku Kibuye koko ndetse turi ku bitaro bya Kibuye aho umubiri wa Dorimbogo uri ni byiza rero kuhagera ko tugomba kubwira abanyarwanda ndetse n'abandi bose wenda bari inyuma yacu cyangwa baje imbere yacu ko twahageze dukomeza no kubwira abantu bose ngo bakomeze kwihangana kamarade rwari urugendo rumeze gute kuva Kigali kugera Kibuye ni mu rukerera kugira ngo nudukurikiye yumve ngo byagenze bite kugira ngo tubashe gukurikirana iby'uyu munsi tuhageze twasanze mu duki mbere na mbere ndashimira abanyarwanda inyuma y'uko urupfu rwa Vava Dorimbogo cyangwa uwo bakunze kwita Dorimbogo kuko niryo zina rye ni inkuru yababaje abantu benshi bagiye batandukanye urebye imbuga nkoranyambaga ibiganiro byakozwe amagambo yagiye avugwa ni ibintu byerekana yuko abanyarwanda bakundaga Vava bityo rero dufata umwanzuro ko tugomba kuza tukagerageza kwereka abanyarwanda biraba bimeze bite ari nayo mpamvu twafashe umwanzuro nka 3D ndetse na Ndimba TV yo kuza gushyigikira cyangwa guherekeza umuvandimwe Vava ntabwo byari byoroshye nawe urabizi gukora urugendo ari urugendo rwo gutabara tubwira abantu bose ko twahagurutse ku isaha ya saa sita n'igice ntibyari byoroshye tuza mu muhanda wose abantu bazi umuhanda wenda wa Kigali Karongi hari aho ugera ugasanga ntabwo umeze neza hari aho barimo bawukora ibyo byose kwari kugenda umuntu agerageza kwigengesera ariko turashima Imana ko twahageze mu masaha cyenda z'ijoro saa cyenda n'igice urumva ko urugendo ntirwari rworoshye muri iki gitondo ni mu mpeko ki ku bitaro tukihagera kamarade waha abantu ushusho ki ku bitaro hari bande yaba bari hafi
donc ya yowari urwaje vava yaba ko bagomba gushyira ku murongo gahunda zose zijyanye no gukura umubiri hano bawujyana Nyamasheke no gushyingurwa yego turahageze duhasanga umukobwa Fina ari nawe wamurwaje ari wenyine nta wundi muntu bari kumwe biragaragara yuko ibintu biri ku mutwe we nk'umurwaza ariko bikaba no ku mutwe we nk'umuntu babanye w'umuvandimwe we amakuru namenye nuko vava akigera hano ntago yamaze igihe kinini yahise yitaba Imana ndetse n'umuforomo sinzi ni wamubonye yavuze yuko yaguye mu maboko ye yabonye uburyo ki yitaba Imana dore imbogo imumeka irangaha rero nuko byari biteganyijwe yuko sambiri hano umurambo ubumaje kuva muri moruge ariko dutegereje imodoka nkuko bamaje kubikubwira imodoka ntagira hagera indabyo ndimba tagiye kuzizana biragaragara ko byanga byakunda ibintu nubwo twaje tuje kwerekana uburyo gushyingura dore imbogo biri bugende ariko hari nubwo biri budusaba imbaraga natwe hakaba ubwo dukoresha imbaraga zacu n'amaboko yacu ndetse n'umufuka wacu dore imbogo biragaragara ko abanyarwanda bamukundaga biragaragarira mu bufasha batanze sinzi niba wabibonye uwitwa Gerard Mbabazi nanubu bagitanga uwitwa Gerard Mbabazi yatanze nimero batanga amafaranga ubwo mbiheruka hari hamaze kuboneka miliyoni 1,250,000 urumva byanga byakunda agomba guherekezwa kandi agaherekezwa neza mu cyubahiro kindi kamarade wenda twabwira aba kunzi ba dore imbogo ndetse n'abantu bafite umutima wo gukomeza gufasha nabwo byahagaze ngira ngo nkuko bari bakubajije tugeze aha ngaha dusanga n'ubundi bibazo birahari bibazo birahari turahageze dusanga umukobwa wabanye nawe wamurwaje witabye Imana bari kumwe mu by'ukuri urabona ko yahungabanye ibintu birasa byasaga n'ibyamuyobeye ndetse tuhageze bisa naho yongeye kumva ko ari kumwe n'abantu kugarura icyizere ari kumwe n'abantu ariko ntabwo bimworoheye wumvishe ko yarimo guhamagara wenyine araje imodoka ambaraga afite aragwa abantu bakomeze gutanga ubufasha kuko ibigikenewe ni byinshi kandi dukomeze kwihangana twese yego tuganira inyuma Fina yambwiye ati yavuye mu mubiri ku masaha 10 ku buryo byari biguye ko bamuhana moruge kuko ntabwo ari wizeye ko yazabona uburyo yishyurwa bamuhirikiye aho hirya abona moruge mu masaha 3 za nijoro byari bikwiye nk'umuntu wabaye umuntu w'abantu ku buryo ava mu mubiri kugira ngo umubiri we ushyirwe mu buruhukiro ntushenguke bigorane mu by'ukuri ngira ngo abantu wenda byaravuzwe mu buryo buhagije none iki kibazo kirongeye kiragarutse ikibazo kuba cyongeye kugaruka rero hari abantu bagiye babigiramo uruhare kugira ngo n'ubwo bushobozi butaboneka ntabwo icyo ikibazo wenda ubajije ntabwo twari dukwiriye kuba tukibaza cyane cyane ko ari ikibazo cyatangiye mbere ariko bamwe bakagenda bapfobya cyangwa babica intege basa n'abashyiramo abafite umutima w'ubushake umutima mubi kugeza ubwo nyine abantu iyo umuntu avuze ati biriya ni pranka barabeshya uriya muntu ntabwo arwaye ntabwo umuntu wari ufite umutima wo gutanga yaba agitanze ntabwo rero iyo hajya kubaho ubwitange mbere hose ntabwo icyo kibazo ndumva tutari kuba turi kumwe ku kibazo nanakunganiye ndimbati itangazamakuru ryafata ubuzima bw'umuntu rikaburema ariko ryanakwica ubuzima bw'umuntu iyo urebye ibibazo byagiye bivuka muri ubu burwayi bwa dore imbogo abantu havuzwe byinshi hari abadiaspora bari batangiye kwiteranya bateranya amafaranga y'uburyo ki dore imbogo yavuzwa ntekereza ko hari ikintu urupfu rwa dore imbogo rukwiriye kutwigisha ko dukwiriye buri munyarwanda wese kuba ijisho rya mugenzi we
Kamara ntabwo ari ibintu twavuga none ahanga kuko atari umwanya wo kubivuga tuzagira igihe cyo kubivuga no kubisesengura ndetse no kugaya bamwe tuzagaya abantu bagiye bakoresha imvugo zidashoboka imvugo zitari nziza abo bantu barigizi buri muntu wese wabigize mu ruhare ahwari ibyo ari byose akwiriye no kujya akwiriye no kujya imbere y'abanyarwanda akwiriye kujya imbere ya kamera yakoresheje yakoresheje agasaba imbabazi kuko buriya icyagaragaye nuko kandi kimugaragariye nuko gushinyagura kwe hari abantu benshi byagizeho ingaruka uretse ndetse ni nibintu bizakomeza kugira ingaruka ku bantu ubundi twakagombye kwirinda kuvuga ahubwo tugakora cyane kurusha uko wenda abantu bo bashobora kuvuga ngo barasesengura mu buryo bwo gushaka amafaranga hari abantu ndahamya ntashidikanya ko hari abantu bamwaye hari abantu bafite ikimwaro nubwo bavuga ngo nta kimwaro bafite ariko bafite ikimwaro mu mitima yabo ariko se ndimba nubwo utarimo kuvuga ingoma mu mazina yazo abenshi barimo baratunga agatoki umuntu witwa Bosco Empire ndetse na Pastor Claude ibiganiro bagiye bakora barabibonye biriya bintu bisobanuye iki mbo baravuze nyine baravuze hari uwitwa Mugwiza we niwe wenda wabaye nk'uwigarura ariko kwisama wasandaye nabyo burya ntacyo babivuze hari aho yavuze ngo uko gutwika kuzadukora wenda we yababaye mbere aravuga ngo uko gutwika bizatugeraho n'abapasta Claude abo batangiye gushaka kwisobanura ngo icyo bashakaga kuvuga nta mpamvu yo kwisobanura kuko icyo washaka kuvuga icyo ari cyo cyose urimo ubuza ni nko kuvuga ngo umuntu yari afite umwana ukeneye amata yo kunywa hakaba hari umuntu kugira muramire hakaba hari umuntu wari wemeye kumukamira wowe ukavuga uti uriya muntu wimukamira iwabo bafite inka nyinshi zikamwa kuki uriya muntu yakamirwa agasaba amata kandi iwabo hari inka nyinshi none wa muntu wari ugiye kumukamira akisubira akavuga ati wenda sinzi impamvu barimo kukumbwira ngo mbakamire ashobora kuba ari iyindi mpamvu nicyo rero ni nacyo cyabaye kuri nyakwigendera dore imbogo abantu bamwe wagira ngo hari ikibazo bafitanye cyane cyane abo twavuze mu mazina haruguru kugeza ubwo umuntu avuga ngo yanamubonye aceza ngo mu bitaro abantu bari kugaruka ku mbwirwaruhame cyane y'umuntu witwa Bosco Empire aho yavuze ngo ibyo uri kuvuga ko utazagaruka i Kigali ndabigusabiye bikugirirweho iriya video wayibonye niki isobanuye ku bumuntu Bosco ariko birasanzwe Bosco we numva nta kintu namuvugaho birasanzwe afite imvugo mbi uburyo acuruzamo uburyo ashakamo kubaho ni kuriya ariko nanjye nahamya ntashidikanya ko ntabwo bizaramba niba hari ibyatangiye kumugiraho ingaruka ntabwo bizaramba mu by'ukuri ntabwo umuntu ashobora kwifuriza mugenzi we cyangwa guhimbira mugenzi we ikintu cyamugiraho ingaruka cyangwa cyamupfobya kugeza ubwo abantu bari bafite ubushake bwo gufasha arangije angaravaye kandi bagomba kubyibaza icyo kintu bari kuza bafite uburyo bafite ubufasha bakaza ikibazo bakagikemura byose rero byagiye byicwa n'abantu kandi bamwe muri twe ikibazo cya nyuma hanyuma na mugenzi wanjye Romeo ntabwo ni hari ijambo Romeo biravugwa yuko byanga byakunda abashinzwe ubuzima bashobora kuba bararangaranye uwitwa Dore Imbogo bitewe n'uko nta bushobozi yari afite yewe bigera n'aho yitaba Imana banga kumushyira muri morgue kubera n'amafaranga iki kintu ni iki wakivugaho mba icyo kintu ntacyo nakivugaho kubera ko ntabwo nagihamya kubera ko nzi neza ko ubusanzwe nzi neza ko abaganga abashinzwe ubuzima bwacu kwa muganga mu by'ukuri numva ko icyo kintu ubundi kidakwiriye ntabwo icyo kintu gikwiriye baragikoze cyaba kidakwiriye ariko nanone ntabwo nahamya niba icyo kintu cyarabaye kuko nyine bariya
n'abaganga baba bafite ubuzima bw'umurwayi cyangwa bwubaganye mu biganza kandi hashobora kuba ari n'umwe ushobora wenda kutabyitaho ariko ntabwo ikigo cyose gishobora kuwagurya ibyo nabyo ni ibintu bisaba byasabwa gukurikirana ariko twebwe nta kintu dukwiriye kubivugaho cyane cyangwa ngo tube twagira kuko ni ibintu ubundi bidasanzwe ni ibintu bidasanzwe cyane cyane ko n'umurwaza burya ashobora kwishyiriraho ake kubera akababaro afite ariko ubusanzwe tuzi ko serivisi zo kwa muganga zitangwa neza ni iyihe shusho usigaranye kuri Dore Imbogo n'uruhe rwibutso wumva utazamwibagirirwa cyangwa uzamwibukiraho mba Dore Imbogo twahuye inshuro nyinshi twagiye duhurira mu biganiro yewe no kuri Ndimba TV yakoraga ibiganiro nuko ikintu namwibukiraho buriya Dore Imbogo yari umunyakuri icyo yavugaga cyabaga ari icyo yavugaga ikintu ntacyo atinye niba ari ukubwira umuntu yamubwiraga uko igisubiza amufitiye yego hanyuma wenda icyo nabwira abantu abanyarwanda ndetse n'inshuti z'abanyarwanda nuko abantu bakwiriye kubana neza kandi bakabana mu mahoro nanabwira abantu ngo byose birashoboka imbuga nkoranyambaga zihombye iki byinshi cyane zihombye byinshi cyane ariko zikanungura byinshi zirahombya kandi zikanungura ahubwo biterwa n'uburyo abazikoresha bazikoreshamo kubura vava duhombye iki muri social media mbo icya mbere duhombye umuntu muri sosiyete muri rusange duhombye umunyarwanda duhombye umuntu wabashaga kuba yahuza abantu benshi ari nacyo buriya kubura umuntu nk'uyu kubura umuntu uwo ari we wese aho uko yaba ameze kose ntabwo ari abantu babahombye bonyine n'igihugu kiba gihombye vava yatinze gutabarizwa ahanini iyo uganiriye n'abantu ba hafi ndetse n'abo mwagiye mentoringa haruguru bagiye bakora ibiganiro bigaragaza ko atarwaye bavuga ko byagiye bituruka kuko baba basanzwe bamenyereye babamenye nk'abantu bakora amapuranka bagapanga ubukwe butabaye bagapanga urukundo n'umuntu utabaye bagendera ku kintu bavuga yuko n'ubu burwayi bushobora kuba budahari bitewe n'uko basanzwe bakina ibintu biganisha mu gukina n'imitwe n'amarangamutima y'abantu kugira ngo bigarure fame muri rusange bitange isomo ki ku bantu bakora ayo mapranka rimwe na rimwe ko n'iyo bibaye ibintu byanya byo kubyizera bigorana nk'uko byagenze kuri Valentine ibi ntabwo ubundi ntabwo ari ibintu bikwiriye mu by'ukuri ntabwo ari ibintu bikwiriye gutanga isomo ku bantu benshi baba bakora aya mapranka cyangwa se kuyaba bakoresha ndetse natwe dukoresha imbuga nkoranyambaga dukwiriye natwe kugira icyo twigira kuri ibi dukwiriye kugira icyo twigira kuri ibi kuko nk'uko wabivuze social media uyikoresheje neza ibyara byiza ariko uyikoresheje nabi nyine ibyara ibintu nk'ibi ni byiza rero ko ibi bintu bikwiriye kugenda bikwiriye kuduha isomo twebwe njyewe nawe kuko ni twebwe dukoresha izi mbuga ni twebwe dukoresha ayo mapuranka ni twebwe dushaka ngo gutwika ubundi bikwiriye kugira hari ibintu byinshi twakabwiye abanyarwanda kandi bibubaka ariko gutwika murebe icyo gutwika bibyara ntabwo ari byiza ugendeye kuko ubona vava yabanye witeguye gutabarwa kwikungana gute nubwo aho atuye ari kure mbo gutabarwa ari butabarwe kandi biratanga n'isura natwe ubwacu kuba twamanutse ntabwo biragaragara hari abandi bari mu nzira hari abantu benshi twavuganye bari mu nzira hari abaje mu makwasiteri hari abahageze bahamaze n'iminsi
nubwo abantu wenda nanone bari bubyite ubucuruzi bari bubyite kugira ariko ntabwo twari kubyihorera ntabwo twari kubyihorera nkuko vava ari umuntu waruzwi warukunzwe n'abanyarwanda benshi yari umuntu w'abantu yari umuntu w'abantu abantu nibashaka baraza kubyita ndetse ubu ngubu turi hano tuvuga ibingibi turi hano twerekana ko gushyingurwa kwa nyakwigendera biri bugende cyangwa se uko byatangiye ariko ubu ntutangazwe ko hari undi muntu utari hano uri bukora ubusesenguzi aho akavuga ibindi bya bindi tuvuga ibyo ku mbuga nkoranyambaga ariko ndahamya nashidikanya ko bamwe babonye isomo ntago bakongera kwibeshya dufate umwanya dufashe n'abari imbere twari tugiye gato kugira ngo twapudetinga abadukurikire baradukeneye imbere ama serivisi amwe n'amwe ni umuntu umwe wenyine uhari magingo angahe ku bitaro twe turi bane batanu batandatu umwanya ngo dutange inkunga yacu ibisigaye twanabikora reka dukomeze twanabikora urabona ntago haraza abasore bashobora guterura umurambo uburyo bwo kuwutunganya hano bambwiye ko bawutunganya bakawandika bakagira gute ariko abakenewe nabo basore akenewe abo bantu bari butwara indabo byanga byakunda rero nitwe tugomba kubikora kuko urabona ko nta wundi muntu urahagera reka nshimire abanyarwanda buri munyarwanda wese watanze niba cya b'igihumbi cyangwa 500 twimakaze umuco w'urukundo nk'uko Ndimbati yabivugaga ikibi tukirwanye icyiza tugishime kugira ngo tuzubake tuzasige isi ari nziza kurushwa twayisanze Ndimbati yego byose birashoboka yego munyemere ndigutse abadukurikiye nimeho yo gushyiraho agapeteroli 0 7 8 4 2 40 41 iyi nimero ni ya musaza wa dore imbogo yisubiremo yegereje mikoro kugira ngo abantu bayumve yego 0 7 8 7 2 40 41 ni ya musaza wa dore imbogo ni umuryango wanzuye ko igomba gucaho inkunga n'agapeteroli yawahisemo yego gucaho inkunga na peteroli yose muri rusange bashimire ni bati murakoze cyane.